Ntako nagize. Basi ari kuvuga ko hari irihe kosa nakoze? Si nta kosa na rimwe ari kuvuga, ariko yarakaye gusa. Ndamukwingingira ndebe ko yemera, ariko sinzi, afite umujinya, sinzi ahantu yawukuye. Ni ukuri kw'Imana nyirane, nari maze kumenyera hano n'umwana wanjye, nta kibazo yari afite. Nta handi hantu najya ngo nongere mbone abantu batwitaho nkamwe. Mana isi rwose, uzi ko nanjye nakwakiriye, wari umaze kumenyerana natwe, twafatikanyaga imirimo yose, none umugabo yabaye ibamba. Nanjye numva ntacyo gukora mfite, gusa ndamwinginga nkora ibishoboka byose ndebe ko yatwumva. Please, ndakwinginze, bikore kubw'umwana wanjye. Oya, ariko ihangane, ihangane pe, birababaje, birababaje ukuntu warushye ukagenda ahantu hose mpaka ukagera hano, none arakwirukanye koko. Nta nubwo ikibazo ari icyo ngicyo. Ndi gutekereza kongera gufata urugendo kuva hirya iriya hose. Nagendaga nkomanga abantu, banyimye icumbi, banyimye n'amazi yo kunywa, bavuga ngo ndi umutekamutwe. Gusa Ndi ahubwo gutekereza ibyo bintu nkumva ntabwo nakongera kubishobora. Ubwo se Ntabwo waza nshaka hano kongera werekeza? kuzererana n'umwana wanjye pe. Mbabarira, umwinginge, ndagusabye. Ese koko waba wakerekeza hehe? Shamana yanjye, nanga abagabo b'uyu munsi nabo. Gusa ariko tuza, humura, reka kurira, ihangane. Nubwo yari afite umujinya, ariko ndi bumwigishe mpaka ushize akakwemerera ukaguma hano. Ntuzi umunsi wa mbere akiza gusa, wari uzi ko wamara ino minsi uri hano? Ese hari ikosa basi naba Oya, nakoze? nta kosa wigeze ukora kuva wagera hano. Ubuse warikoze uyu munsi? Humura rwose, ndamwinginga bishoboka. Nk'uko umunsi wa mbere agera hano byari bigoranye, akanga no kugusuhuza, ariko akaza gushyira akabyemera ukaba umaze ino minsi yose. Cyo. Isimbi. Umwana wawe ari ntawe mbonye mu nzu, kandi mukuru wanjye ntawe afite, kandi nanjye dore ntawe ufite, kandi nawe ntawe ufite. Umwana ari hehe? Ariko uri kwikinira ahari. Ntabwo nkubeshya, wajya ukareba. Ese ibi ni ibiki koko? Umwana arabuze, ibi ni ibiki, Mana yanjye? Umwana wanjye ari hehe? Umwana wanjye ari hehe? Bakunzi b'inzira y'umusaruro, abashuje muherereye hose, mubonye kanga wita Isimbi abuze umwana we, Isimbi bimucanze, Isimbi bimurenze. Ese bigiye kugenda gute ko Isimbi abashije kuba yabura umwana we? None byaba bigiye kugenda gute ko ari benshi musigaye amatsiko, ndetse akari benshi musigaye mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda? Ariko mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ujye muri comment, nyaboneka ugire ijambo rimwe ubwira Isimbi, kubera kanga wita Isimbi muri kubona ko bimucanze ndetse Isimbi bimurenze. Ese noneho Isimbi agiye kuba yakora iki? Ese niki gitwaye umwana wa Isimbi? Umwana wa Isimbi yaba agiye hehe? Nawe usigaye wibaza ibibazo byinshi, gusa ugiye kuba wasobanukirwa, kandi ngiye kuba nakumara amatsiko, ngiye kuba nakubwira ibyakurikiyeho byose. Nyaboneka niba ugeze aha ngaha bwa mbere, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe kugira tujye dukomeza kubana, kandi tujye dukomeza kugenda dusobanukirwa byinshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Mubonye kango bita Isimbi bimucanze ndetse Isimbi bimurenze. Ese niki cyaba gitwaye umwana wa Isimbi? Ese uno mugabo ngo ni shitani, niwe waba wibye umwana wa Isimbi? Dore ko yari amaze igihe kirekire amuhigira, ndetse yari amaze igihe kirekire apanga kwiba umwana wa Isimbi. Ese niwe waba umutwaye? Ni amatsiko ni menshi, gusa ngiye kuba nakubwira ibashije kuba byakurikiyeho, ndetse mbashe no kuba nakumana amatsiko kuri byinshi bibazo kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Dore ko mwabonye ko na Cyusa nawe amajije gutangira kujya mu mico mibi, ndetse amajije kubona ko Cyusa yatangiye kugenda azana indaya, ndetse Cyusa yatangiye no kugenda asinda. Noneho muri kubona ko ingeso ya Cyusa nayo iri kugenda ikura gake gake. Ese bigiye kuba byagenda bite ko navuga ko bita Sylvie namajije kwibonera ibyo Iribagiza yamubwiye? Navuga ko Sylvie namajije kwifatira Cyusa. Ese bigiye kuba byagenda bite? N'amatsiko ni menshi, gusa ngiye kuba nakumana amatsiko ngiye mugiye kubana. Ushatse wanyita Tiki Blaze, tugiye kuba twakwiganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse turebere hamwe n'ibyabashije kuba byakurikiraho byose. Deka ari benshi abo mufite amatsiko, kandi ari benshi muba muri kwibaza ukuntu bigiye kugenda. Gusa ngiye kuba nakumara amatsiko, ndetse mbasha no kuba nakubwira umuntu wabashije kuba wakwiba umwana we. Si icyo usabwa nta kindi, ni ukudukurikirana mpaka ugeze ku musozi, kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa byinshi, ndetse ubashe no kuba wajya muri comment ugire igitekerezo cyawe uduha, kubera ko igitekerezo cyanyu ni inkunga ikomeye cyane, kandi ibitekerezo byanyu biradufasha cyane. cyane. Nyabuneka rero ndagira ngo nawe ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Isimbi. Nutagira ikintu ubwira Isimbi, ukubitemo ama emoji y'umutima cyangwa ukubitemo ama emoji ari kurira, utwereke ko nawe wababajwe n'uburyo Isimbi abuze umwana we, dore ko muri kubona kango bita Isimbi noneho ibintu kubyakira atari bwaze kubishobora, cyane yuko Isimbi ajya kuza ahangaha, ajya guhunga iwabo, yagira ngo arinde umwana we. None muri kubona ko ibintu bimubayeho noneho ari agahomamunwa. Ese bigiye kugenda gute noneho ko kabaye, noneho ko ishyano ricitse umurizo? Noneho ibintu bigiye kuba byagenda bite? Mana yanjye, tabara Isimbi, kuko Isimbi ashobora kuba yagira gutya akiyahura. Noneho ibintu bigiye kuba byagenda bite? Tugiye kuba twakwigana ndetse tubashe no kuba twarebera hamwe ibyakurikiyeho byose. Kuri benshi mufite amatsiko, kuri benshi mwasigaye mwibaza ibibazo byinshi, ahangaha mugiye kuba mwasubizwa ibibazo byose mwasigaye mwibaza, ndetse n'amatsiko yanyu agiye kuba yasha, dore ko mubonye ko na Rugemwa nawe yamaze gufata umwanzuro ukomeye cyane. Yavuze ati: "Uriya mugore agomba kuba yapfa, kuko ibyo yanetse ni byinshi, ariko agomba kuba yapfa. Nta wundi mwanzuro uhari usibye ko ngiye kuba namwica." Ese bigiye kugenda gute kandi bita Mama Iribagiza nawe aje akabivanga? Kuri avuga ko Mama Iribagiza nawe agiye kuba yakora gake, ndetse Mama Iribagiza agiye kuba yabatungura cyane, dore ko Mama Iribagiza navuga ko agiye kuba yagira gutyo ubundi agatabara uno mugore wa Kamarade. Ese noneho Kamarade naramuka amenye yuko Rugemwa yashimuse umugore we, wari bwaze kuba yakora iki? Ko twabagiye ko Kamarade nta mikino, ko twabagiye ko Kamarade ndetse na Emile iyo baje ahangaha kwa Rugemwa batwika, nta bintu by'imikino. Ngira ngo ubonye ibyo bakoreye Rugemwa ndetse na Fabiola, ngira ngo ubonye ko bagize gutya Rugemwa bakamumena umutwe, ndetse Fabiola nawe bakamutema akaboko. Ese baba bagiye kugaruka ubundi bakongera gukorera agashya Rugemwa? Ese noneho bigiye kugenda gute? Rugemwa aramutse yishe umugore wa Kamarade, ko yaba akoze ishyano rikomeye cyane, ndetse ibyo yaba akoze ko yabyishyurira, dore ko navuga ko uno mugore ni umunyamategeko, ndetse ashobora no kuba yagira gutya yava ahangaha kwa Rugemwa ubundi akamujyana mu rukiko, ubundi ugasanga Rugemwa n'ubundi birangiye afunzwe. Ese Rugemwa najyanwa muri gereza, noneho azafungwa imyaka ingahe, ko Rugemwa akomeje kugenda akora ibyaha byinshi, ko Rugemwa ibyaha bye akomeje kugenda byongera? Noneho azafungwa imyaka ingana? Ushobora kujya muri comment ukatubwira ati: "Ndi kumva Rugemwa akwiye kuba yafungwa imyaka ingana gutya," kuko muri kubona ko Rugemwa nta keza, kandi muri kubona ko Rugemwa akomeje kugenda agaragaza ubugome budasanzwe. Mwumvishe kandi bita Rugemwa yakomeje gupanga ndetse na nyina ntambara bakoze inama, bari kuvuga ati: "Uriya mugore agomba kuba yapfa, kuko ibyo yanetse ni byinshi, rero ngomba kuba namwica." Ese bigiye kuba byagenda bite? Kandi avuga ko ibintu bigiye kuba byajya ko navuga ko ibyo benshi mwamutegereje, ndetse ibyo benshi mwari mukomeje kugenda mwibazaho cyane, mugiye gutangira kubona muri ino filime, dore ko benshi mwari mufite amatsiko, mwibaza muvuga ati: "Ese bizagenda gute? Ino filime izarangira gute?" Gusa mugiye kubona ko igiye kuba yagana ku musozo, ndetse igiye kuba yarangira. Ese noneho biraza kuba byagenda bite gute ibya Isimbi, ko tubonye ko Isimbi amajije kubura umwana we? Noneho bigiye kugenda gute? Ese umwana we Isimbi ni iki cyamutwaye? Umwana we Isimbi yagiye he? Dore ko ari benshi musigaye mubyibazaho cyane, muvuga ati: "Ese noneho ni iki cyaba gitwaye umwana wa Isimbi, ko tubonye ko shitani ari ahangaha kandi nta mwana wa Isimbi afite? Ese ninde waba utwaye umwana wa Isimbi?" Nawe nicyo kintu ndi kwibazaho, kandi nawe nicyo kintu ukomeje kugenda wibazaho cyane kuva ino filime itangiye, ikijya kurangira wibaza, uravuga ati: "Ese noneho ni iki kibaye ko Isimbi abuze umwana we, kandi turi kubona ko shitani ari ahangaha kandi akaba atatwaye umwana wa Isimbi? Ni iki cyaba gitwaye umwana wa Isimbi?" Ngiye kuba nakumara amatsiko, kandi agiye kuba nakubwira ikintu cyabashije kuba cyatwara umwana wa Isimbi, ndetse mbasha no kubona. Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma y'uko Kigali Youth Talent bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'Urukundo, Vas-y avec mabuja. Agahinda k'Umwana, noneho ikuzane filime y'akataraboneka yitwa Intimba y'Imfubyi. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Serine wabyariye iwabo, afata umwanzuro wo kujya i Kigali gushaka amaronko, none imyaka 10 irashize, none aragarutse. Mami. Ese indaya niko ziteye? Ni uko nguko usigaye umeze, Mariseri? Seri, Seri! Serine bamwimye umwana we. Mami, uramumpa cyangwa ntabwo umumpa? Mpita mu mutima nkurikire. Urampa umwana wanjye cyangwa ntabwo umumpa? Mbega umubyeyi utagira umutima! Birangiye ahaye papa Serine gatanya kugira ngo inyungu zose azikubire. Umubyeyi nka papa wanjye, nka se wa Serine, nka sekuru w'uriya mwana, urahunga. None se ko ubucamanza bwadutandukanije, umwe akajya iwe undi akajya iwe, iwe se sinjya mpajya nshaka uwo mwana akamumpisha? Serine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we, ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we. Wakabonye, wakabonye! Yego, yego. Ehehe! Ese Bwenge namenye yuko Serine ari mama we, bizagenda bite? Ese mama Serine we ni izihe nyungu yaba akurikiye kuri Bwenge? Mvugishijwe. Uyu mupfumu we ibye bizagenda bite? Kurikirana filime igushe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent. Manuka muri comment twayipininze, ni comment ya mbere, ukike ukore subscribe, ubundi uryoherwe episode ya mbere. Yahageze Intimba y'Imfubyi. Uvugisha uriya mugore wawe ngo ni mama Hano Serine. gatuye ntabwo. Mumpe umwana wanjye, kuko atari ibyo ngibyo. Okay, yes, ngayo nguko ni agafilime keza cyane, ndetse n'agafilime kagiye gutangira gucira mu minsi mikeya cyane. Ku bantu mwakunze ino filime Nzira y'Umusaraba, ni nayo ntizagucika, ko ni filime yatangiye gusohoka, agace ka mbere kamaze kuba kagera hanze. Nawe nyarukiro ubashe kuba wakwira ijisho, ubundi ukomeze kugenda uryoherwa na filime nziza ziryoshye cyane. Ese noneho bigiye kugenda gute kangaho bita Rugemwa? Muri kubona ko Rugemwa yarahiko, muri kubona ko Rugemwa umujinya wamwishe, ashaka kuba yakwica umugore wa Kamande. Gusa aramutse yagize gutya agakoza n'ugwara ku mugore wa Kamande, umugore wa Kamande akagira gutya agacika igisebe, ubundi Kamarade akabimenya, wareba intambara ikomeye cyane ubita Kamarade yateza ahangaha kwa Rugemwa. Abona ibindi Kamarade ndetse na Emile bakorera ahangaha kwa Rugemwa, agira ngo uwo bita Rugemwa ntabwo ajya abona yuko Kamarade ndetse na Emile atabura no gukinishwa. Ntabwo yabonye ko Kamarade ndetse na Emile nta mikino bagira. Ngira ngo wabonye ibintu bamukoreye, ndetse wabonye ukuntu bamumenye umutwe bamuziza Anita. Ngira ngo wabonye ko ibintu bamukoreye. Kandi ahangaha navuga ko noneho ibyo Rugemwa agiye kuba yakora bigiye kuba byamugiraho ingaruka ikomeye cyane. Ese noneho bigiye kugenda gute? Ese umugore wa Kamarade ari bwaze kuba yacika, ko muri kubona kanga bita Rugemwa yamajije no kuba yamushimuta? Biraza kugenda gute? Ese Kamarade azamenya yuko uno mugore we yashimuswe na Rugemwa? Azabimenya? Ese azabimenya bigenze gute, ko twabonye ko Kamarade atazapfa kumenya, ndetse bizagorana kugira ngo abimenye? Noneho bizagenda gute kangaha ibintu bigiye kuba byaryoha, ko benshi mwe mufite amatsiko, ndetse benshi mukomeje kwibaza ukuntu bigiye kugenda, ko mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byageraho biryoshye cyane. Kuko mwamaze igihe kirekire mwibaza, muvuga ati: "Zino filime bizagenda gute? Izarangira gute?" Ibyo mwari mutegereje, ndagira amabwire ko bigiye kuba byagaragaramo, kandi mugiye kubona ko Rugemwa ibyo ari kwigira byose ibyo bigiye kuba byarangira nabi, ndetse Rugemwa bigiye kurangira ajyanwe muri gereza, ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze. Dore ko navuga ko Rugemwa gukubita uno mwavuga, kugira gutya akakubita umwavuga wamuburaniraga, ndetse umwavuga yagiraga gutya agatuma akamubwira ati: "Genda uhagarike urubanza." Rugemwa ari gukora ikosa rikomeye cyane, ku buryo uno mwavuga nawe agiye kuba yamukorera gake, ndetse n'umwavuga nawe agiye kuba yagira gutyo ubundi akamwihoreraho. Ese bizagenda gute kanganaho mwamajije kubona ko ibintu bituruka, mwamajije kubona kangaho kwa Rugemwa naho ibintu byakomeje kugenda biba induru, ndetse byakomeje kugenda biba intambara? Ese mama Iribagiza naramuka agize gutya akamenya yuko umugore wa Kamarade yashimuswe, biraza kuba byagenda bite? Kubona ko kwibaza muvuga ati: "Ese umugore wa Kamarade ko yamajije gufatwa, bizagenda gute? Ese azacika gute?" Ku bantu mwakomeje kugenda mwibaza icyo kibazo, ndagira babwire ko uhanga bita mama Iyibagiza agiye kuba yakekisha uno mugore wa Kamarade, ndetse mama Iyibagiza agiye kuba yagira gutyo ubundi agahamagara Kamarade akamubwira yuko umugore we yashimuswe. Ese bizagenda bite kangaha uwo bita Rugemwa akazaba kamuhoye, ko navuga ko bita Rugemwa ibyo bizaba bigiye kumurangirana nabi, ndetse Rugemwa ibyo ari kwikora byose mugiye kubona kanga bigiye kuba byarangira nabi? Ese bigiye kuba byagenda bite kanga mwabashe kubona ko nyirantambara yagarutse, ndetse nyirantambara yagarutse afite umujinya, ndetse nyirantambara mwabonye amagambo yabwiye, aramubwira ati: "Wandasiye umwana, washaka kukunyicira umwana." Ubona kanga bita nyirantambara yarakaye, gusa ibyo ari kwigira byose nagazi yuko bita mama Kaye ndetse na mama Iribagiza bari bagarutse, kandi baje nta mikino, ndetse baje bariye karungu. Ngira ngo ubonye kanga bita mama Kanya nawe yagarutse ameze nk'ivubi. Ngira ngo ubonye kwanga bita mama Kanya yagarutse afite umujinya, ndetse afite n'uburakari, ku buryo noneho nta mikino, nta n'ikintu cy'ubwoba kigira, inyama y'ubwoba ameze nkaho yayineye. Ese bigiye kugenda gute naramuka ahuye na nyantambara, ko mugiye kubona intambara idasanzwe, ko mugiye kubona intambara y'amagambo, ndetse intambara y'umunwa ahangaha kwa nyantambara, cyane yuko na mama Iribagiza nawe ari ahangaha, ko mama Iribagiza nawe ari hano kwa Rugemwa? Noneho bigiye kugenda gute, ko navuga ko na Rugemwa nawe ibyo ari kwigira byose agiye gutangira gushwana na nyirantambara, ndetse agiye gutangira guhangana n'umugore we yishakiye nyirantambara? Biraza kuba byagenda bite, cyane yuko nyirantambara yavuze ati: "Ninamuka agize ibyo menya, ninamuka amenye yuko wambeshye, ninamuka amenye yuko ufite undi mugore, nzakwereka yuko nta mikino, kandi sinzongera kukwizera habe na gato." Rero mugiye kubona ko ahangaha nyirantambara atazongera kwizera Rugemwa, ndetse nyirantambara agiye kubona ko Rugemwa afite ibintu byinshi yamubeshye. Ese bigiye kuba byagenda bite? Rugemwa azajyanwa mu rukiko? Ese Rugemwa najyanwa mu rukiko azakatirwa imyaka ingahe? Ese uri kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe? Nk'umuntu wagiye ukurikirana ino filime, ndetse wabonye ubugome Rugemwa yagiye akora, ndetse wabonye amadega yose Rugemwa yagiye akora, ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Rugemwa, utubwire ati: "Ndikumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa nk'imyaka 10," cyangwa "Rugemwa ndi kumva akwiye kuba yakatirwa ugwa burundu," cyangwa "Ndi kumva Rugemwa akwiye kuba yakwicwa." Ushobora kujya muri comment ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza, kandi ibintu birusheho kuba byaguma kuryoha, kandi ukomeze kugenda utwereka yuko ukomeje kugenda dukurikirana kandi ufite amatsiko menshi, kubera ko mba naje ahangaha ngo tubashe kuba twakwigana, ndetse mbashe no kuba nababwira ibyakurikiyeho byose. Kuba mukomeze kugenda mubaza muvuga ati: "Ese kubera iki ibintu bigaragara muri ino filime Nzira y'Umusaraba uko bitubwira, ubimenya gute, ubibona gute?" Ndagira ngo usubize nkubwira yuko ibintu byose bibera muri ino filime Nzira y'Umusaraba akenshi mba ndimo ndabireba, kuko ni njyewe ufata sound, ni njyewe ufata sound, ifata amajwi ino filime Nzira. musaraba. Urumva rero ko ibintu byose biba byagiye bibera mu byinshi, mba mbizi. Niyo mpamvu nanjye mba nkubwira ati nyaboneka jya ugerageza ukande kuri iyo buto ya subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana, kandi nkungiye nkomeza kugenda mbona yuko ndi kumwe n'abantu, kandi njye nkomeza kugenda mbona yuko namwe munkurikiranye, kandi mugiye mukomeza kugenda munyereka urukundo rwanyu kugira ngo nanjye nze nze aha ngaha mbabwire ibyakurikiyeho byose. Kuko nyaboneka buriya amatsiko ni mabi, amatsiko ashobora kuba yakwica cyangwa amatsiko akagutera ikindi kibazo. Wari uzi ko ushobora kugira amatsiko waryama bikanga, warya bikanga kubera amatsiko ufite ushaka kugira ngo usobanukirwe. Gusa aha ngaha nanjye ndaza nkagerageza kukumara amatsiko, ndetse nkagerageza kukubwira ibyakurikiyeho byose kugira ngo ubashe kuba waryama neza ndetse ugasinzira, kubera ko ndabizi ko ari benshi mwihebeye ino filime ziri mu, kandi ndabizi ko ari benshi cyane mukunda ino filime ku rwego rutangaje, ku buryo muyibona ubundi mukayireba mwishimye, ndetse benshi mugaseka. Gusa uyu munsi anavuga ko benshi yarangiye mufite agahinda, ndetse benshi yarangiye muri kuvuga ati noneho bizagenda gute, noneho umugore wa Kamade biramurangiranye. Mubona yuko ahangaha ubu bita Rugemwe nawe yari yarakanye, mwumye ko Rugemwe yabwiraga umugore wa Kamade ati ngiye kukwica igihe cyose wamaze uri kuneka, nanjye ngiye kukwica. Gusa uko ngiye kukwica, ngiye kukwica nabi. Umva kaga uwo bita Rugemwe yavugaga ati ngiye kukwica ngukuyeho uruhu ku rundi. Umva kanka bita Rugemwa yari afite ubugome bwinshi cyane bumwuzuyemo, ndetse n'umujinya mwinshi cyane. Gusa urumva ko ahangaha noneho ibya Rugemwe nabyo bigiye kuba byagenda nabi, ndetse Rugemwe ibyo ari kwigira byose, ndetse ibyo ari kwikina byose, mugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda nabi cyane. Gusa ku bantu mukomeje kwibaza muvuga ati ese umugore wa Kamade azacika gute, mwumva ko nabashije kubabwira yuko umugore wa Kamade agiye kuba yacikishwa na mama Iribagiza afatanyije na mama Kanyana. Urumva ko ari ibintu biraza kuba byagenda neza, kandi ari ibintu biraza kuba byabatungura cyane, kandi bisi biri bwaze kuba byabashimisha, kuko muri kubona kango bita Rugemwa ari inyamaswa mbi cyane, ndetse Rugemwa yarakaye. Gusa navuga ko Rugemwa nubwo ari kuvuga ngo agiye kuba yakwica mama Iribagiza, mugiye kubona kango bita Fabiola we adashaka yuko sorry, mugiye kubona kango bita sorry gato, ibintu biba bikomeje kugorana cyane, kuko ahangaha ibintu biba biri kugenda kubera ibintu byinshi mba nzi kuri ino filime nzirimo sana, ndetse n'ibyo mba nagiye mbona, hari igihe mba njya kubabwira ibintu kumva birivanze. Gusa mujye munyihanganira, ntago ndi robo, ndi umuntu, nanjye mba ngomba gushyirira ku murongo nkabivuga mbitondetse neza kugira ngo ntagira ikintu mbabeshya. Mugiye kubona n'ubwangaha Rugemwe ari kuvuga ati agiye kuba yakwica uno mugore wa Kamarade, mugiye kubona kango bita Fabiola nawe agiye kuza akavuga ati buretse ibyo uri kwivugisha byo kumwica, byihorere, ubundi tumanze tumukuremo amakuru, tumanze tumenye icyo umwanzi wacu atekereza. Gusa nta kindi, nta zindi mpuhwe Fabiola afite, ahubwo ni ukugira ngo bamanze babaze uno mugore kugira ngo babashe kuba bakumva nimba Kamarade ndetse na Emile bari kumwe, cyangwa bamenye ahantu Kamarade yashyize Anita. Kuko mwamajije kubona kanga aho bita Are nawe nta mikino, ndetse Are yarakaye, ndetse arafite umujinya udasanzwe. Yavuze ati kugira mbashe kuba nabareka nuko mugomba kugira gutya mukansubiza imitungo yanjye, ndetse mukansubiza amafaranga nabatayeho, ndetse n'amafaranga yose nagiye mbaha, ubundi nkabarekera umwana wanyu, ndetse nkabaha amahoro. Gusa mwabonye kanga bita Fabiola we atari kubyumva, ndetse Fabiola afite ubwoba. Arumva ko Fabiola kubera ko afite ubwoba ari kumva yuko n'umugore wa Kamade azi ibijyanye na Emile ndetse na Anita, ndetse azi n'ahantu Emile ndetse na Anita bari. Urumva rero ko hanga bita Fabiola kubera ubwoba afite akeneye kugira ngo akuremo amakuru uno mugore wa Kamade abashe kuba yagira ibyo amwibariza. Rero mu kubona ko ahangaha agiye kuza avuga ati reka ibyo uri kwivugisha ni biki, reka kumwica, ubundi tumanze tumukuremo amakuru, ndetse tube tunamushibutse, tuzagire byinshi tugenda tumwibariza. Ese noneho bizagenda bite Kamade na Mukamenye yuko umugore we yashimuswe? Noneho bizagenda bite ko intambara izaba itangiye, ndetse intambara izaba igiye kuvuka? Twikomeje ngamajije n'akanga kwa Cyusa, ibintu biturutse mu majije n'akanga kwa Cyusa, naho ibintu bikomeje kuba byagorana cyane, ndetse uwita Cyusa nawe akomeje kugenda agira imyitwarire idasanzwe, ndetse benshi muri kugenda mubabazwa n'imyitwarire Cyusa ari kugenda yerekana, dore ko mumaze kubona ko Cyusa yamaze kubwira Iribagiza ati ngiye kuba nafata urugendo, hari ahantu ugiye kuba najya. Gusanga navuga ko bita Cyusa yanze kuba yabwiza Iribagiza ukuri ngo amubwire ngo ngiye hanga. Gusa twese turabizi yuko ahantu Cyusa agiye kuba yakwibana n'inshoreke. Gusa mugiye kubona kanga bita Iribagiza nawe agiye kuba yagira agahinda gakomeye cyane, ndetse Iribagiza ashobora kuba yagira agahinda kakagira ingaruka ku mwana. Ngira ngo ku bantu mubizi, murabizi ko umubyeyi yatwite akagira agahinda n'umwana bashobora kuvuka afite agahinda, ku buryo ushobora kubyara umwana ugasanga umwana ntajya avuga, ugasanga ubyaye umwana uhora witonze, umwana uhora wigunze. Navuga ko rero aricyo kintu gishobora kuba kizaba kuri Iribagiza, ubundi Iribagiza akabyara umwana utameze neza, akazabyara umwana ufite agahinda, kubera ko mukunda kubona ko Iribagiza akunda kurira. Kuva Iribagiza yagira gutya akaba impumyi, mwabonye ibinango bita Cyusa yagiye amukorera, ndetse mwabonye ko Cyusa yageze aho akarenga no ku isezerano yamuhaye. Ese noneho bizagenda bite kanga bita Iribagiza? Nzi ko bahamagara mama Cyusa ubundi bakamubwira ubugome bwose ndetse n'imyitwarire. myitwarire Cyusa ari kugenda agaragaza muri ino minsi. Mwabonye ko Cyusa yagize gutya akazana inshoreke ye ndetse akayizana Iribagiza abyumva. Mwabonye ko ahangaha bita Cyusa ibintu yakoraga yabikoreye yabigambiriye, ndetse yabikora agira ari kugira ngo ababaze Iribagiza. Ese noneho bigiye kuba abyaye bite ko Cyusa agiye kuba yagira gutya agasiga Iribagiza, Cyusa agiye kugenda, kandi muri kubona ko Iribagiza akeneye umuntu umuba hafi, ndetse Iribagiza akeneye umuntu ukomeza kugenda amwitaho isaha ku yindi, kuko muri kubona ko ibintu biri kuba kuri Iribagiza ari ibintu bidasanzwe, kandi Iribagiza afite agahinda kenshi ku buryo ashaka umuntu umwitaho, umuba hafi, ndetse umuntu ukomeza kugenda amuhumuriza, amubwira yuko bizacamo. Ariko uri kubona ko ngo bita Cyusa ari kugenda amugaragariza umutima mubi, ndetse Cyusa ari kugenda amwereka yuko atakimukunda. Ese noneho bizagenda gute, bizarangira gute? Nawe amatsiko ni menshi, gusa mugiye kubona uduce tugiye gutangira kuza, noneho tugiye kuza tubisana, ndetse kuri benshi muri mwibaza muvuga ati: "Ese Iribagiza azahumuka? Ese Iribagiza bizagenda bite?" Gusa mugiye kubona ko Iribagiza agiye kuba yakongera kureba, ndetse Iribagiza agiye kuba yabona umuti ahumuke. Benshi mwagiye mumbaza ati: "Se bizagenda gute kugira ngo Iribagiza ahumuke?" Gusa ngiye kubabwira ko ahanga uwo bita dogiteri yabashije kuba yagira gutyo, ubundi akamuzanira umuti, ubundi Iribagiza akabasha kuba yawushyira mu maso, ubundi akongera agahumuka, ubundi akongera akareba. Ese bizagenda bite noneho Fabiola nawe akamenye yuko kuroga Iribagiza ngo ahume noneho ntacyo byatwaye, ndetse Iribagiza yongeye agahumuka? Ese Iribagiza noneho akamenye yuko umuntu wamuroze akabimumya ari Fabiola, noneho bizagenda bite kangaha ibintu bizaba bihinduye isura, ndetse Iribagiza nawe azabasha kuba yajya mu rukiko, ubundi agashinja Rugemwe, ubundi Rugemwe akabasha kuba yahanigwa ibyaha byose yakoze, ubundi Rugemwe akabasha kuba yajyanwa muri gereza, ubundi agahanigwa ibyaha byose yakoze ndetse n'ubugome bwose yagiye akorera Iribagiza ndetse n'umuryango we? Ese bigiye kuba byagenda bite ko navuga ko Rugemwe ari gukomeza kugenda yongera case, ndetse Rugemwe ari gukomeza kugenda yongera ibyaha byagira gutya agashimuta? Ngira ngo nacyo murakizi yuko ari icyaha gihanirwa n'amategeko kugira gutyo ugashimuta, murabizi ko bitemewe. Numva ko uranga uwita Rugemwe ari kugenda akora ibyaha bitandukanye, ndetse Rugemwe akomeje kugenda yongera icyaha. Ese bizagenda gute, bizarangira gute? Nawe amatsiko ni menshi, gusa mbabwira yuko agace kagiye kuza, ndetse igiye kuba yatangira kugana ku musozi. Kubona mukomeza kugenda mwibaza ati: "Zizarangira ryari, bizagenda gute?" Mugiye kubona ko bigiye kuba byagenda neza, ndetse igiye kuba yagana ku musozo. Komereje nkomeje kubona kango bita Emirates na Anita, ibintu bitoroshye. Nkomeje kubona ko Emirates na Anita ubukene bubamere nabi. Ngira ngo bunyi kwanga bita Emira ari kuvuga ati: "Nta mafaranga dufite ngo wenda tubashe kuba twacika duva aha ngaha tugende, kube ko aha ngaha arashobora kuba yahadusanga, ubona kongera kuba yatugirira nabi." Uri kubona kanga ibintu bitoroshye. Uri kubona kanga bita Anita nawe akomeje kugenda abwira Emira ati: "Ibyo twacamo byose nzaguma ngukunda." Urumva kanga bita Anita akunda Emire ku rwego rudasanzwe, ndetse nta n'umuntu kuri iyi si hari ukimeze gutya. Ese mbabaza akabazo gato, urukundo nk'uru nguru ruracyabaho? Kubona umuntu ugukunda ukennye biracyabaho? Atari bya bindi by'abakobwa b'i Kigali agukunda ufite amafaranga, yishakira ibiceri. Ngira ngo ibyo byose murabizi bya hit and run. Ariko uri kubona ko uno mukobwa ngo ni Anita akunda Emile bidasanzwe cyane. Ku bantu rimwe nkubisha kugenda mubaza ati: "Se Anita ndetse na Emile barakundana koko, cyangwa ni ibya filime, ko tubona ibintu bakina koko ari baba bakina koko bakundana, kandi baba bigaragara no mu maso yabo ko basanzwe bakundana? Ese n'ubusanzwe barakundana, cyangwa ni ibya filime?" Ku bantu mwagiye mubaza icyo kibazo, ndagira ngo mukande kuri subscribe kugira ngo ku munsi nzabateguraho video tujya kubaganiza n'ibindi byinshi mwagiye mubaza tukabisobanukirwa kuri ino filime z'umusaraba. Ndagira ngo rero muzabashe kuba mubireba. Mbabwira ati rero ni nanga nshojeje anjye mwabanye kuri mbikuru, mbashimira, mbabwira ko mwakoze cyane kunkurikirana. Ciao ciao. Y'umusaraba, inzira y'umusaraba.